Dorimburira chitenya chizu bimaze gucha tuhaguruke bira ku muryango twishe frame ariko cameraman ariko cha muze tujya kanama turebe uko twikiza makuba ne mose nk'abatinye ubwo rugamba ruhinanye turasanire tuti koma kabugu munute waratinduka akagana aho rukomeye akahashinga ibiri ndiro amacumu y'inda burya nashirigorora bana banjye muri cuma ariko bakuru ni batatu n'abandi ntacyo bashoboye b'imbaraga tubaduke turasane ku batazifite nimuse nk'abahabanye ngo mukwire imishwaro tutabanje kunoza imihigo munute waratinduka akagana aho rukomeye akahashinga ibiri amacumu y'inda burya nashirigorora mereye ku mubyeyi wabareza akabaha ibere ntiwuzaba inteko y'abagabwe dore wowe turasananye ntabwo ukiri uwo mwibwiriza kagati bakudushyimbo n'akagende kari mu tujumbu zabiteke ku rugero munute waratinduka kagana aho rukomeye akahashinga ibiri amacumu y'inda burya nashirigorora mwana wanjye wuburiza njyewe nzi umutwaro ukize nankundira zaguha akazi urambera umugabo byeruye nuririra imirimo itavunanye burya ujye umenya ko kubana hari ukuruca ukarumira kuzimu rukabeshya kirazira munute waratinduka akagana aho rukomeye akahashinga ibiri amacumu y'inda burya nashirigorora mwana wanjye w'ubuheta naherutse ukunda ibyo kubaka uzasanga wubatse ukeza bo niba kwimaga ahanitse nuzange kuba umuhereza burya umurimo mutoya y'ukoze unonoso y'umukoresha gushyira ejuru munute waratinduka akagana aho rukomeye akahashinga ibiri amacumu y'inda burya nashirigorora
Mwana wanjye wa bucura wabuza gume ku rugo beza meje umujura atinjira yatanya wakubyaye na wahamwuba hatahareba umunyamaboko burya agaciro ku muntu kava ku muco wabona no ku maboko agenda agaragaza muntu te waratinduka kagana aho rukomeye akahashinga ibirindiro amacumu y'inda burya nashiriko amacumi aba amacumi ageze ku icumi kubera ko abana bari icumi ariko abakuru ni batatu abandi nta kintu bashoboye bishatse kuvuga iki se ubugerageje wumva rugamba arashaka nko kuvuga iki rugamba yarazimeza gusa reka tureke kumutekerereza kandi aho ari akomeza aruhukire mu mahoro n'umufasha we bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi